ntabwo ari gipindi umunyabwenge akora ibintu bitatu ku munsi asenge asoma ijambo ry'Imana buri munsi cyakabiri azayisengera kubera ko umuntu wese ukunda gusengerwa azahora yiruka inyuma y'umugisha ariko umuntu ukunda kwisengera umugisha uzahora umwirukaho sengera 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 bagusengera suri umutima kubirya ibyo azakomeza gusengera bidasengera abandi kubirya ibyo bikunda ko ibiryo ntibishobora kugusengera uhora ubisengera uri umutima wagiye wisengera icyo muzasaba cyose nzagikora mu izina rya data iki ngiki isengesho rishingiye ku ijambo ry'Imana ni isengesho baza bita usomye muri Yakobo bice n'umurongo wa gatatu cyangwa asoma muri Yohana bice 8 umurongo wa 47 havuga ngo abantu banjye bumva ijambo ryanjye impamvu mutumva ijambo ryanjye nuko mutari abanjye murasenga ntimusubizwe impamvu mudasubizwa niki nuko musenga nabi Yesu ari mu minsi 40 n'amajoro 40 Satani yaraje aramubwira ngo nimba uri umwana w'Imana fata rinobuye urihindura umutsima Yesu ntiyabwira Satani ngo mpereze umwanya sengera icyo gitekerezo amusubiza ku byanditswe bivuga bivuze ngo hari ibintu byinshi bidakeneye ko tubisengera bikeneye ko tubibwira ku ijambo ry'Imana rivuga mubyumve ku neza muvuge ngo yeme hari ibintu byinshi bidakeneye ko tubisengera bikeneye ko tubibwira ku ijambo ry'Imana rigize gute rivuga abantu b'ubu ngubu kubera ubujiji bwinshi bafite umuntu ari mukuza akakubwira ngo njyewe nanga Felix yarageze akakubisa iryo banga kubera nawe ubujiji bwa kudasoma ibyanditswe ukicara ufite ibanga umuntu yakubwiye ngo yanga runaka kubera kutasomye ku ijambo ry'Imana rivuga ngo uwanga mwene se n'umwicanyi iza kuba warabisomye ntuba warafashe iryo jambo nk'ibanga uba waramenyesha ijambo ry'Imana bivuga ko avuga ngo sinofatikanye nawe ubwicanyi ufite mu mutima si ku ijambo rivuga ariko kubera ko twese twafatikanyije kwica iki ijambo ry'Imana rivuga uza wicarana icyo kintu mu mutima kuko biriya nta kikubwiye kandi ureke mbagure rino jambo abantu kuri no si bashobotse bose n'abashobowe n'ijambo ry'Imana data turakuzamuye dukeneye imbaraga z'umubyutse hembura abasore hembura abagabo hembura abagore hembura abakobwa duhe imbaraga dutumbagire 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 abatesalonike ba mbere bice bitanu murongo wa 17 mwageze nsome bibiri iravuze ngo twese tuvuge ngo yeme bibiri iravuze ngo musenge ubudasiba amen musenge ubudasiba nitwa Mujyanama Felix nishimiye kuba hano hantu Imana ihabwe icyubahiro nishimiye kubana namwe n'umugisha kuri njye Imana ibagire neza twebwanije ijambo ry'Imana minota bampaye simike hanyuma mutegere mwumve ijambo ry'Imana nubishimo umuyobozi wa gahunda avuga ngo ese ngo ntiwakira umuvuga butumwa mutaregerana umuntu wese niyegeranye rero tuganira ijambo ry'Imana tuzamura ibiganza tuvuga ngo yeme bibiliya ndaganira nihuta sintinda binatangiye nyikoreshe neza ko nta kanshima Imana kugana amahirwe akomeye nshatse ko baganiza ikintu cyitwa gusenga gusenga baganira amasengesho arindwi byibuze usenga mbere ko nkomeza mbifurije umwaka mushya mwese ariko ndibuka vu muri karuvari umutima warambwiye ngo ntabwo twese twawurangije ntabwo umuntu yaba afitanye n'umuntu ikibazo bagiranye muri 2015 ngo agere muri 2022 ngo akomeze avuge ngo yarangije umwaka nturawurangiza uracyari muri 2015 kuko ari abantu bazarangiza umwaka hari nawe imyaka izirangiza hari n'imyaka izirangiza abantu uwo mwaka warakurangije ariko wowe nturawurangiza abawurangije bose ni abakuze muri Kristo Yesu bagatera intambwe bakaruta bo b'ejo hashize nimba ukiri wa wundi utari waruta wewe w'ejo hashize nturarangiza umwaka twangwe yeme umuntu agomba kuruta wewe w'ejo hashize nicyo ubuzima bubereho ni ukwiga ukaruta Felix w'umwaka ushize nimba Felix uno mwaka asa na Felix w'umwaka ushize ntabwo urarangiza umwaka uracyari wa wundi cyane isengesho rya mbere bibiri ivuga ni isengesho ryitwa abantu bahuguke ngane ijambo ry'Imana ni isengesho ryitwa ngo ni isengesho ryo kuguma muri Kristo Yesu
riba muri Yohana 15 kuri 4 havuga ngo mugume muri nge nange ngume muri mwebwe ngo kubera ko ishami ryose ritari ku muzabibu ridashobora kwera iki imbuto iryo sengesho baryita ngo ni sengesho ryo kuguma muri Kristo Yesu barisenga gute barisenga mu buryo bubiri uburyo bwa mbere barisengamo n'ukwemera amateraniro imuntu yaje guterana yabitekereje yabigambiriye azi kimuzanye aba yasenze isengesho ryitwa ryo kuguma muri Kristo Yesu ikimenye imenye turaza kuririmba turaza gusirimba turaza gutanga amaturo baraza guhanura ibintu byose byo mu itorero biraza gukorwa ariko nidusoka baraza kukubaza ngo se hakozwe iki urasubiza ngo tuvuye gusenga kwere kutavuga ngo tuvuye kuririmba kwere kumuntu atavuga ngo tuvuye gusirimba nukubera ko tuba twakoze ikintu cyitwa isengesho ryo kuguma muri Kristo Yesu iryo sengesho barisenga guha agaciro amateraniro tuvuga ngo yeme Ntabwo ari ngibi bya Pentecôte umuntu azaza kicara protocol bakakwicaza ukanga bakakwicaza ukanga umuntu akajya kuri WhatsApp umuntu agasoka igihe ashake umuntu agakora ibyo ashaka ayo ni amakanisa ya kera umuntu wavuye mu rugo yabitekereje akazano azi kimuzanye kuko amateraniro agira ibintu bibiri bikomeye azamara intege nke azamara n'ubujije nta muntu ugomba kuba mu ikanisa wigipfubaho ubona bose baba mu ikanisa n'abanyabwenge Abateologi bavuga ko umuntu amaze imyaka 10 mu ikanisa bari mu lisansi wa teoloji. Ariko twego turengeje iyo myaka. Abantu bafite imyaka hafi 15 25 ntibazi iyo bijya niyo bifa kuberike. Kubera ko baza mu materano nta gahunda. Impamvu batoye protocole ntiri muri Bibiliya. Protocole ntiba muri Bibiliya. Habamo diakoni. Nimunanira protocole bazazana abapolisi. Kuberike. Kubera ko dusa nk'abadashobotse. Isengesho ryo muri Kristo kuguma muri Kristo. Niyo mpamvu biriwa ngo bibagiye guterana bagize gute. Bararimbuse. Baje batabitekereje. Bageremo hano ntibabitekereza ntibamenye icyabazanye. Ariko ndabashishikariza kugira ngo umuntu wese aha agaciro amateraniro. Tubangwe me. Nimwamubona isi. Isi rihuta cyane kubera tekinoloji. Yaradusize cyane. Ariko kujyana n'isi ni uguha agaciro amateraniro. Tekinoloji ishobora kuvanga mu mwaka umwe ikagera hano kuri aho podium irangirira. Kuvuga ngo uzafata isaha igeze ni uguha agaciro kwiga ukaza mu materaniro uje kwiga kugira ngo ufate isi tujyane. Ariko nimudaha agaciro materaniro isi zadusiga tuyoboka isi kandi sitwaraje kwitegeka. Muha agaciro amateraniro. Ni ryo sengesho rya mbere riba muri Bibiliya. Ni nuguha agaciro amateraniro. Umuntu wese waje mwano yabitekereje yasenze isengesho ryitwa ryo kuguma muri Kristo Yesu. Sengesho rya kabiri. Turi kumwe? Baryita ngo ni isengesho ryo kwizera. Imana ntabwo izidusubiza. Imana ntizisubiza amasengesho. Imana izisubiza kwizera twagize turimo gusenga. Imana ntizisubiza amasengesho. Imana isubiza kwizera twagize turimo gusenga. Nimba ushobora gufata umwanya ukavuga amagambo menshi ariko udafite Imana icyizere, urarutwa n'umuntu wagira Imana icyizere utavuze amagambo menshi. Amen. Cya kabiri. Ntabwo Imana isubiza amasengesho, idusubiza umubano tugirana. Nubanga kugira ngo uze imbere y'Imana ufite amagambo menshi ariko mubanye nabi. Waza imbere y'Imana mubanye neza nta magambo ufite. Nema fibiro ngo amasengesho y'umunyabyaha ni ikiziri imbere y'iki na amasengesho ariko yasenzwe n'umuntu udafitanye umubano n'Imana. Ngo tugira amagambo menshi azira umubano wacu n'Imana. Ahubwo twogirana n'Imana umubano mwiza ariko tudafite amagambo. Imana ntizisubiza amagambo twise gusenga, izisubiza umubano wacu nayo nubwo tutosenga. Tuvuga ngo yeme. Sengesho rya gatatu. Ni sengesho bazavuga ngo ni sengesho rishingiye ku ijambo ry'Imana. Isengesho rishingiye ku ijambo ry'iki? Ry'Imana. Irya kabiri narivuze ari muri Yohana 14 kuri 13. Icyo muzasaba cyose nzagikora mu izina rya Data. Iki ngiki isengesho rishingiye ku ijambo ry'Imana. Ni isengesho bazabita usomye muri Yakobo bice 2:3 cyangwa soma muri Yohana 18:47. Havuga ngo abantu banjye bumva ijambo ryanjye. Impamvu mutumva ijambo ryanjye nuko mutari abanjye. Murasenga ntimusubizwe. Impamvu mudasubizwa niki? Nuko musenga nabi. Yesu ari mu minsi 40:40, Satani yaraje aramubwira ngo nimba uri umwana w'Imana fata rino buye urihindura umutsima. Yesu ntiyabwira Satani ngo mpereze umwanya sengera icyo gitekerezo. Amusubiza ku byanditswe bivuga. Bivuze ngo hari ibintu byinshi bidakeneye ko tubisengera. Bikeneye ko tubibwira ku ijambo ry'Imana rivuga.
mubyumve ku neza muvuge ngo amen. Hari ibintu byinshi bidakeneye ko tubisengera, bikeneye ko tubwira ku ijambo ry'Imana rigize gute rivuga. Abantu b'ubu ngubu kubera ubujiji bwinshi bafite, umuntu ari mukuza akakubwira ngo njyewe nanga Felix, yarageza akakubisa iryo banga. Kubera nawe ubujiji bwa kudasoma ibyanditswe, ukica ufite ibanga umuntu yakwiye ngo yanga runaka, kubera kutasomye ku ijambo ry'Imana rivuga ngo uwanga mwene se n'umwicanyi. Iza kuba warabisomye, ntuba warafashe iryo jambo nk'ibanga, uba waramenyesha ijambo ry'Imana bivuga avuga ngo sinofatikanye nawe ubwicanyi ufite umutima, si ku ijambo rivuga. Ariko kubera ko twese twafatikanyije kwicisha ijambo ry'Imana rivuga, uza wicarana icyo kintu mu mutima, kuko biriya ntakikubwiye. Kandi mureke mbagure rino jambo, abantu kuri no si bashobotse bose n'abashobowe n'ijambo ry'Imana. Abantu bose bashobotse, uzobona n'ubona umuntu arashobotse nta kindi, nuko yashobowe n'ijambo ry'Imana. Ariko impamvu tutashobotse nta kindi, ijambo ry'Imana twararishoboye, riza rivuga uko twumva, tukumva uko dushaka cyangwa tukaryihorera. Ariko siko byakagombye kugenda, twakagombye twebwe kurikurikira, ntiryakagombye kudukurikira. Uvuge ngo amen. Bibiliya igira ibintu bine, igira ibintu bine bikomeye. Izikubwira icyaha ukazakirinda, ikakubwira itegeko ry'Imana ukazaryubaha, ikakubwira isezerano ukazaritegereza, ikakubwira isengesho ukazarisenga. Izikubwira ngo iki ni icyaha ukazakirinda, ikakubwira ngo iri ni itegeko uzaryubahe, iri ni isezerano uzaritegereze, iri ni isengesho uzarisenge. Ariko kubera kudasoma biriya abantu ntibazi iyo bijya n'iyo biva. Kandi muri kino gitabo cy'Imana mu ijambo Bibiliya birasobanura ngo ni igitabo cy'ibitabo. Mu kigiriki bakoresha ijambo biblios, biblios irasobanura ngo ni igitabo. Ubundi yatuvuze muri Matayo tuba twavuze biblios, ariko iyo twateruye kino cyose tuba twavuze Bibiliya. Bibiliya ni igitabo cy'ibitabo, biblios ni cyo gitabo, ni nk'uko bavuga mu Matayo cyangwa Itangiriro. Hari ibintu byinshi bidakeneye ko dusenga, bikeneye ko tubibwira ko ijambo ry'Imana rivuga. Ariko bimaze kuba nk'igiturage, umugabo asigaye batura Bibiliya akayiha umugore ngo nayimubikire ku wa mbere, kwa kabiri, kwa gatatu, akageza dimanshi atarayisoma akaza, madamu Bibiliya yangire sinzi aho wayibitse, abana Bibiliya yangire sinzi aho wayibitse, akaza gusenga kubisa abana ngo ntaza wamubikiye Bibiliya. Bibiliya ntabwo ari umutungo rusange, ni igitabo cy'umuntu ku giti cyiwe, ukakibikira ukagisoma. Tuvuga ngo amen. Ntabwo ari igiturage, ntabwo ari igiturage. Bibiliya ni ijambo ry'Imana, umuntu wese agomba gufata agasoma. Kandi inujya gusoma Bibiliya, Bibiliya kuva mu itangira kuza muri Maraki, kugeza muri Maraki, bagiye bavuga Yesu ariko bamuvuga mu migani. Mu itangira Matayo na Mariko na Luka bavuze Yesu ariko bamuvuga mu bisekuruza bitari byo. Yohana ajya kuvuga Yesu amuvuga nk'umwana w'Imana. Igitabo cya mbere kibanza muri Bibiliya ugiye gusoma Bibiliya ni Yohana, ntabwo ari itangiriro, ni Yohana. Kugira ngo ubanze wumve Yesu uwo ari we, nurangiza ubone gusoma kino gitabo kikuryohere. Utaramenya Yesu ni ikinyamakuru nk'ibindi. Tuvuge ngo amen. Uzasome Zaburi 119 umurongo wa 33, muzasanga akajambo gakunda gukoreshwa mu materaniro ngo he, ntabwo ari terime y'ikiyumbe, ntabwo ari terime y'abanyamasengesho. Ni ijambo ry'Imana risobanura ngo give me understanding, umerize gusobanukirwa. Kandi uyu muntu ajya kumva ubundi ni ibintu bine. Hari icyo bita gutegera, gusobanukirwa, kubitekerezaho, gukora reaction. Ikintu bita guhubuka ni ugutegera ugakora reaction utasobanukiwe, utanabitekereje. Ariko icyo bita kumva bica mu bintu bine: listening, gutegera, gusobanukirwa, kubitekerezaho, ukabona gukora reaction. Zamani biganza tuvuge ngo amen. Soma Bibiliya ijambo ry'iki cyima. Ubu ngubu basigaye bafata abamama bakayifata bakayigira nka kano ka agenda, kandi kano ka notebook, kugira ngo muyigure nta kindi bashaka. Umugore bita Pamela yaravuze ngo ubwo atangiye kwishyiraho ngo ino risani ino zipu ngo bazashyiraho n'ingufuri. Kubera iki abantu bafite ubutabwo gusoma ijambo ry'Imana? Kubera iki? Ubu ngubu mu makanisa, amakanisa y'abapantekote arimo kuntangaza cyane, ntimwamubona ko ino myanya nta bantu barimo. Yemwe turi kumwe, tuvuge ngo amen. Tuvuga ngo amen. Mwatangara isura mutamenyereye. Impamvu twaje mu ikanisa ni ukwiga. Njyewe ejo bundi naratekereje izi ntebe zitarimo abantu, ninjira abapasiteri benshi barafata umuntu utazi ibyanditswe bamusohore, bamubwira ngo abapasiteri baraje. Kandi siko byakagombye kugenda, bakagombye gusohora abatabizi bakinjiza abatabizi, ariko basigaye basohora abatabizi bakinjiza ababizi. Imyanya yabayeke mu iteraniro ntibazasohora umuntu utabizi, bazasohora pasiteri kuko niwe uzi byinshi. Bakavuga ngo haguruka, haje umuntu utabizi, usohoke ujye hanze, haze undi muntu. Iteraniro ntabwo ari ry'abanyembaraga, ikanisa ntabwo ari ry'abantu bashoboye, ikanisa ni ry'abadashoboye baje gushobozwa.
muwaza kureba barasohora umwana w'umukobwa hano babona nasohoka gusirima ntacyo bitwara kurimba ntacyo bitwara n'abasohotse bakicaza pasteur bakagombye gusohora pasteur bakinjiza utabizi Tuzamure ibiganza tuvuye ngo bonesa sifiwe ariko ntabwo ariko mwamenyereye mwego mwamenyereye ko ari inzu y'icyubahiro ntabwo ari inzu y'icyubahiro n'ahantu twaje kwiga kugira ngo turute batwebwe bo hashize soma ijambo ry'Imana ntabwo ari igipindi ntabwo ari igipindi umunyabwenge akora ibintu bitatu ku munsi asengera asoma ijambo ry'Imana buri munsi icyakabiri azayisengera kubera ko umuntu wese ukunda gusengerwa azahora yiruka inyuma y'umugisha ariko umuntu ukunda kwisengera umugisha uzahora umwirukaho Sengera, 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 bagusengera suru umutima. Kubirya n'ibyo azakomeza gusengera bidasengera abantu. Kubirya n'ibyo bikunda ko ngo ibiryo ntibishobora kugusengera, uhora ubisengera, uri umutima, wagiye wisengera. Nishimiye ko Yesu ankunda, arankunda, arankunda. Nishimiye ko Yesu ankunda. Yemwe tuvuga ngo heme. Kubera ko abantu bafite ubute bwo gusoma ijambo ry'Imana. Kubera ko abantu bafite ubute bwo gusoma ijambo ry'Imana. Kubera ko umuntu ashaka kuba afite smartphone nziza iPhone nimbari 13 Pro, akaba afite 12-11, akaba afite ibintu byose bigezweho, akagura amakoti meza, akagura inkweto nziza, ariko akaba adafite ijambo ry'Imana ngo azarisoma. Kubera indabwo ku kanisa rika, ikanisaga ntabwo ari ahantu hinjije. N'ahantu hose bagomba kuba bafite ubwenge. Nusoma igitabo cy'Abaroma 13, Bibiliya yemera ko tuyoborwa n'abayobozi bafite ijambo ry'Imana. Constitution nationale y'igihugu itegeko nshinga. Ntabwo Imana yakwemera ko habamo abagabo b'abapagani gusa. Hagomba kwicamo n'abantu bazi ibyanditswe byera bakazavuga icyo ijambo ry'Imana rivuga. Pawulo yandikira Abaroma yababwiye ibintu byinshi. Yanabigishije gukoresha agakiza nk'abaturage. Ugakoresha nk'abaturage. Uzakoresha gute agakiza nk'abaturage nta jambo ry'Imana. Bibiliya ubundi bunyabwenge turashyari kumwe. Umunyabwenge yagiye gusenga ntaza asenga asaba Imana igisubizo. Umunyabwenge ntabwo umwanya munini utinda ku gisubizo. Umunyabwenge umwanya munini utinda ku cyifuzo. Mu gitabo cya Yohana wa mbere ibice 5:14 haravuga ngo iki nico gituma dutinyuka kuza imbere dusaba nuko dusaba nkuko agize gute ashaka. No, ikigoye ntabwo ari igisubizo. Hagoye kubanza kumenya icyifuzo. Numara kumenya icyifuzo igisubizo ni ukugisengera amasegonda. Nyamamvu zumva abantu benshi kubera ubujiji ngo hari umuntu utugoye ngo twaramusengeye ngo arapfa ntabwo Imana izakwandika ku gitabo cy'abasenze izakwandika ku gitabo cy'abicanyi bakoresheje amasengesho ntabwo twebwe dufite uburenganzira bwo gusengera abantu ngo bapfe dufite uburenganzira bwo gusengera abantu ngo babeho nuba n'umuntu yarakugoye ukabona utabasha kumwihangana uzosenge wowe upfe ntukamusengere ngo bapfe uzosenge wowe upfe umusige ko ufite aho uzajya ariko iwe napfa ntafite aho azajya Tuvuga ngo heme. Hari ibintu byinshi bidakeneye ko tuvuga, bikeneye ko tubisubiza ku ijambo ry'Imana rivuga. Apana kuza kurara mu butayu. Ijambo ry'Imana rivuga iki kwanza? Isengesho rya kane. Baryita isengesho riri muri Efeso 6:18. Havuga ngo umusengesho umwuka iteka. Mu buryo bwose bwo gu? Iri sengesho risobanura ngo ni ugusenga, witeye ku cyo bita God's character, witeye ku miterere y'urukundo rw'Imana. Imiterere y'urukundo rw'Imana mureke nyibabwire. Twebwe mu ikanisa amakanisa ya Pentecote y'iki gihe ino myanya y'imbere yose wanasanga no muri Calvary ariko niyo abantu b'abakristo umupagani azayinjira bakabura ahantu bamwicaza ora umupagani no akagombye kuza kicara imbere akegera bafure n'umuvuga butumwa kugira ngo yumve iki ijambo ry'Imana rivuga ariko mwebwe yinjiye mu buraho bumwicaza kubera kutagira umwuka w'Imana ngo mumenye ko twaje gushaka abapagani bakizwe ariko gusengesha umwuka iteka Semenemere. Ariko gusengesha umwuka iteka. Bibiliya igereranya abanyabyaha nk'igiceri. Igiceri kigira ibintu bitatu. Igiceri iyo cyatakaye ntikiza kimenya ko cyatakaye, icya kabiri ntikiza kimenya ko gifite agaciro, icya gatatu ntikiza kimenya ko urimo kugishaka. Igiceri iyo gitaye ntikiza kimenya ko cyatakaye.
nikiza kimenya ko urimo kugishaka nikiza kimenya ko cyari kinagufitiye agakira niko abapagani bameze ntibaza bamenya ko bazimiye ntibamenya ko Imana irimo kubashaka ntibamenya ko bakijijwe no bagira agaciro mu nzu y'Imana ariko kubera ko twebwe turi abakristo dufite urukundo rw'Imana n'ubwenge bw'Imana n'umwuka w'Imana uri mu twebwe tuza twerera imbuto abapagani kugira ngo baze mu nzu y'Imana nabo bahinduka abantu beza ariko ntabwo ari kugira ngo tubegeze ikanisa n'iryo abantu badashoboye baje gushobozwa niko gusengesha umwuka iteka gusengesha umwuka iteka n'ukwemera uzumva nabandi bantu benshi ngiyeho ndu munyakuri ngo mita mvugiraho nimba uvugiraho ngaho uri igipfu umunyabwenga ntaza vugira bazabanza gatekereza ngo ndamukosora ngo agende nange ngende uri igipfu umunyabwenga azakosora umuntu bakagumana ntaza mukosora ngo batandukane wakoze igikorwa kizwi gukora n'ubwenge buke ngo ndamubwira ngo agende nange ngende uri igipfu munyabwenge azamubwira ngo ndamukosora tugire gute tugumana wakoze igikorwa kizwi gukora mu bwenge buke Yesu yaravuze ngo mwumvise ko byavuzwe ngo ababanga namwe mu banga ariko ngiye kubera umwuka w'Imana mbashyizemo musabire n'ababarenganye ako badafite umwuka ntibazabishobora ako niba twarakira umwuka w'Imana dusengesha umwuka iteka tuvuga ngo amen umwuka agira ibice bitatu simbivuga ngo mbitinde agira icyo bita para mu kirimi cy'ikigiriki eni na epi para n'umwuka uzukorera mu banyabyaha eni n'umwuka ukorera muri twebwe epi n'umwuka utwuzuza imbaraga hanyuma nimba mwarakire kristo mufite umwuka w'imana hagomba no kubuzuza imbaraga kandi imbaraga duhuza n'izi ngizi gusa ni uguhamya kristo no kukomeza kumwemera niyo umuntu wese nabanza agenda abanza aje gushaka agakiza ariko agaruke muri kimana yamuhamagariye ntabwo Imana iturinze kubera ko dukijijwe ntabwo Imana ibarinze kubera ko mukijijwe ibarinze ko ari cyo mwenda gukora nyuma yo gukizwa icyo ngicyo ni iki ni ugutanga ubuzima bwanyu abandi bakamenya agakiza ariko kubera kutagira umwuka w'Imana ni ukwikunda gusa ni celebration gusa twaje aha ngaha nko muri anniversaire nimba abapagani badahari kanisa ntiyakagombye kuba rihari torero ry'Imana tuzamure ibiganza tuvuge ngo amen turashari kumwe sengesho rya gatanu ni sengesho bazabita ngo ni sengesho ryo gushima mu gitabo cy'abafilipi bice bine umurongo wa gatandatu haravuga ngo ntimukagire icyo mwiganyira ngo ahubwo ibyo mushaka bimenwe n'iki n'imana icya kabiri mubyingi mubisabiye mubyinginge mugize gute mushima gushima ni ugusenga mwumve rino jambo turacyari kumwe aho kugira ngo ufate umwanya munini usengera icyifuzo ariko ufite agatima ko gushidikanya uzafata umwanya munini uri gushima Imana ishitari yakora ushingiye ko ari yakoze n'ibindi wowe muzima bwo gushima Imana abantu bamuzi nta kunyurwa abantu bakamuza Mana mpa aho dutandukane n'abanyabyaha n'ahantu hamwe nuko twebwe tuba muzima bwo gushima Imana muri bike ariko ntibazabanyurwa muri byinshi ariko twebwe twakagombye kunyurwa muri bike cyane tukabona ko ari Imana yabikoze nubwo Imana ntacyo yagukoreye ukayishima ko ari wowe yagize ikikorera gushima ni ugusenga naho kuganya ni amarangamutima adatanga igisubizo iyo umuntu yagiye gusenga agatangira kuganya abataye umwanya wo gusenga isengesho rya gatanu ni isengesho bazabita ngo ni isengesho rishingiye ku rukundo rw'imana mureke mbabwire rino jambo kwanga icyaha ntibihaba nta muntu wanga icyaha uhaba haba gukunda imana cyane ukabura umwanya wo gukora ibyaha kwanga icyaha ntabwo arakanwa nanga ibyaha kwanga ibyaha ni ugukunda imana cyane ukabura umwanya wo gukora ibyaha nimba ukunda imana 80% uzakora ibyaha 20% nimba ukunda imana 50% ni ukuvuga ngo uri umukandida wo gukora ibibi byose 50% igihe utazaba umukandida wo gukora ibyaha ni igihe ubuzima bwawe buzuzuramo gukunda imana cyane tuvuga ngo amen turimo kumvikana kandi mureke mbabwire mwebwe mwamenyere ko gusenga ari uguhumiriza no ntabwo ari uguhumiriza niba umuntu ashobora kwirirwa mu mujyi akaba afite ari umwana w'umukobwa akaba afite uburyo yabona telefone nziza ariko ayisambaniye ariko akaba ngo kubera gukunda imana nzobaho nta telefone ariko ndasambanye iryo ni isengesho ryitwa gukunda imana ukemera kubaho uri inyangamugayo ariko uri umukene kuruta uko wokira watakaje ubunyangamugayo mwagize ngo abahungu bakunda kunywa inzoga cyane se ntibagira inyota kuruturuta twese tugira inyota icyo twemera ni ugukunda imana cyane tureka inzoga ariko inyota twese turayinganya
ugira ngo abahungu n'abakobwa akunda gusambana cyane bafite imibiri myiza. No, twese byo tubera ariko impamvu tutabikora ko twemeje gukunda Imana cyane ibindi turabireka. Hari umpasteri wese ukorana na mugenzi wasigaje iminota itanu aravuga ngo reka beshyere mugenzi w'ikinyoma titireri ngo kugira ngo titireri azananirwe n'icyo kinyoma agende ngo abe titireri. Nta kindi, ntabwo ari umwanya ashaka, ni ukudakunda Imana cyane. Ariko akunda umwanya, akunda Imana cyane, yonyurwa no kuba visi hanyuma bakagumana na titireri wewe. Tuvangwe amen. Nta kindi turuta na twese. Ubundi abakumvira kune, abakumvira kune, turacyari kumwe. Habakumvira kune, habakumvira baza bitanga n'ukumvira kwa gisirikare, n'ukumvira gukomoka mu mategeko. Hakaba kumvira kwa kabiri baza bitanga n'ukumvira kw'abacakara, n'ukumvira gukomoka mu gutinya ibihano. Hakaba kumvira baza bitanga n'ukumvira gukomoka mu bihembo kw'abakozi, n'ukumvira umuntu agira kubera ibihembo azahabwa. Kumvira kwa kane, unkunda yitondera. Kuko ukunda Imana ari uku nguku, n'ukwitondera amategeko yayo. Kumvira kwa kane n'ukumvira gukomoka mu gukunda Imana. Impamvu iby'Imana byagoye abantu nuko batayikunda. Ariko umuntu ukunda iby'Imana ntibiruhije. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo umurimo wanjye nturuhije, ntabwo uruhije. Kubera kubera gukunda Imana cyane. Ariko abantu bose badakunda Imana cyane, iby'Imana birabaruhije cyane. Isengesho rya kane, rya gatandatu, ni isengesho tugira riba muri twebwe. Umuntu akagenda kubera gukunda Imana cyane, akemera gutakaza ibyari bimufitiye inyungu, ariko akaba mu buzima bwubaha Imana. Tuzamane ibiganza tuvuge ngo amen. Bwana Yesu asifiwe. Isengesho rya karindwi ni isengesho bazabita ngo ni ugusenga uburyo butandukanye. Gusenga uburyo bugize gute? Iryo ntabwo abantu bakunda kuryumva cyane, risa nk'irigoye, ariko niryo ngize wenda ndangiriza mu minota mike nsigaranye ibiri. Bazenguruka yereko bazengurutse inshuro zirindwi. Inshuro ya karindwi bavuze induru. Igikuta kigira gute? Uko se ni ugusenga? Kuzenguruka yereko mukavuza induru ku kintu kibagoye ko mu bigaragara si ugusenga, ariko ni ugusenga uburyo butandukanye. Yesu bamuzaniye umurwayi ufite ikibazo cyo kutumva no kutavuga, arangije aravuga ngo uno murwayi ndamukorera ibintu bibiri. Abona nta mukiza famiye ihari ntibyizere. Yesu amujyana muri kwe, amugejeje muri kwe, amukora mu matwi, arangije amucira ku rurimi, wa muntu agaruka yumva kandi avuga. Kubera ko Yesu yakoze iyo strategy, nuko ari ugusenga uburyo bugize gute butandukanye. Ngende kwa muganga, madama atwite yamaze iminsi ibiri, niyo ngiye kurangiriza. Biba ngombwa ko binanirana hano i Masaka. Umuntu arambwira ngo Felix, genda ugura amasokisi y'umweru ndayagura, uyambare ndayambare, uyambure. Umugore arabyara, ndagenda kwa muganga, ndagenda araka imirongo ku isoko, nguza amasokisi y'umweru ndayambara, ndayambura, nta n'umwana. Ni ugusenga uburyo bugize gute butandukanye. Nihishurirwa umuntu agira ukavuga ngo ndajya kwa muganga, imyenda ntibaza bayisengera. Abantu bose bakunda gusengera imyenda muzaruha, imyenda ntibazayisengera. Ni ugutanga kuyifite. Niba ushaka kuzosubizwa imyenda uzatange kuyifite. Amafaranga ntibaza bayasengera. Gusenga uburyo butandukanye gusengera amafaranga ni ukwemera gutanga kuyugize gute ufite. Imana ntifite kuzasubiza umushinga idafitemo inyungu, ntibishoboka. Imana niba umuntu yarayibwiye ngo numpereze imyenda itanu nzatanga umwe, undi akavuga ngo uzampa imyenda itanu, Imana ntishobora kugusubiza mbere y'uwavuze ko azatanga umwenda. Imana isubiza umushinga ifitemo iki? Inyungu. Ibi nta muntu uzabikwigisha. Umuntu wese atekereje akavuga ngo mu gitondo ndaza gufata umugati, twariye umugati njye n'umudamu n'abana tumeze neza, ariko ndaza gufata umugati ngende kwa muganga mbaze ninde muntu wakoze akisida aha ngaha ufite umuntu udafite umurwaza, nindangiza musure muhereze umugati cyangwa mumesere. Nurangiza ukabikora ukongeramo akantu ukabwira Imana ngo ikinkoze uzandindira abana, ikinkoze uzangirire neza, ikinkoze uzakora iki, ikinkoze uzakora iki, ikinkoze uzakora iki ngiki. Imana ya Isiraheli zibikora. Ariko ntabwo ari Mana ma ubundi gusenga ntabwo ari ugufata umwanya wo kurenganya Imana ko yatinze kugeza aho ushaka kugera, kuko ntiyigeze ufata umwanya wo kurenganya ko yatinze kuyigeraho. Gusenga ntabwo ari ugufata umwanya ko wibwira ngo watinze kumpa inzu kubera ko itazi kubwira ngo watinze gukizwa. Gusenga ntabwo ari ukurenganyiriza Imana ko yatinze kukugeza aho ushaka kujya, kubera ko ntiyigeze ufata umwanya wo kurenganya ko watinze kuyigeraho. Gusenga ubu ni mukaza musenga mu babakire muze musenga ngo Imana ibahereze ibakwiriye. Tubangwe amen. Mwishurirwa gusenga uburyo bugise gute butandukanye. Ni uburyo umuntu akoramo akavuga ngo nzakora kino Imana yisere zankorere kino. Ubwo nibwo turutanwa, nubwo buryo burindwe turutanamo gusenga. Icyanyuma ndangirizaho
gusenga ntabwo bituma Imana iduhereza ikintu dushaka ntabwo gusenga ririkwe ntabwo ari visa card umuntu azagenda kubite muri ATM azani gusenga bituma tuba dependent ku Mana umuntu akagira umutima umubwira ngo nta mana nta buzima ako ntabwo ari inzira twifashisha kugira ngo tubone ibyo twakenye byose ni uburyo twifashisha kugira ngo dukomeze kugendera mu murongo w'Imana mureke ndangiriza kuri ino jambo tuvuge ngo yeme abanyamasengesho gisore ashobora kuza akakubwira ngo Imana namwe ngusenga iminsi itatu ngo nzaguhereza inzu nkayisenga ikampa inzu bwaki Imana ntabwo ishaka kumpa inzu irashaka kunyigisha gusenga intego ntabwo ari inzu intego nuko kwigisha gusenga nibona waretse gusenga izagutuma undi muntu akubwira ngo genda umubwire ngo azasenga iminsi irindwi nzamuha n'imodoka usenga iminsi irindwi kugeza Imana izakubwirira ngo komerezaho ntabwo intego ibyo yenda kuguha intego y'Imana nuko kwigisha gusenga Tuvuge ngo yeme ijambo ndangirijeho ni iringiri Imana imfashe mwumva ano magambo semene amen gukomera kw'amasengesho si icyavuye mu masengesho gukomera kw'amasengesho ni ugusenga gukomera kw'amasengesho abakristu b'iki gihe bakundisha abapagani si cyane bituma anadusuzugura kubera iki mwababwiye ko gusenga byavuyemo amazu meza kandi bo bayatunze batarasenze ntabwo intego gusenga umumama udafite umwana ashobora gusenga ngo Imana izamuha umwana umumama udafite umwana agasenga ngo Imana izamuha umwana Imana ikamumuha nuvuga ngo abantu uko ari babiri wasenze ntamubone n'uwasenze akamubona nta wakoze ubusa muri bose igikomeye baragikoze kwari ugusenga ntabwo uyu nguyu utarabonye umwanya yakoze ubusa ngo kubera ko atabonye umwana bose bakoze ikintu gikomeye gukomera kw'amasengesho si icyavuyemo gukomera kw'amasengesho ni ugusenga ntabwo mubyumvise apantekote ndabakunda akunda kumva kwikiriza tuve ngo yeme gukomera kw'amasengesho ntabwo ari icyavuye mu masengesho gukomera kw'amasengesho ni uko watekereje gusenga niyo mpamvu uzumva n'abantu benshi bavuga ngo gupfusha umugabo n'umusaraba ngo gupfusha abana n'umusaraba ngo gupfusha umugore n'umusaraba ntabwo umusaraba ari ibingibi kubura bino dukenye umusaraba ni ugufata bino bitekerezo byawe bikemera gukurikira Imana niwo musaraba wonyine nubona warabishoboye wikoreye umusaraba wawe ukurikira Imana ariko ntabwo umusaraba ari ugupfusha abagore kuko Imana ntiyari ifite kuzatugaragaresha abagore ngo ibaduhe ngongere batwake ntabwo ari umusaraba umusaraba ni ugufata bino bitekerezo byawe bikemera gukurikira Imana gukomera kw'amasengesho nubona amasengesho kuyashobora si ibyavuye mu masengesho kuyashobora nuko wayasenze nawe nubwo ngo amasengesho arakomeye ngo yampaye imyenda abaguze imyenda batarasenze ntacyo barusha nimwakire ijambo ry'Imana